Inama y'ababyeyi ni umwanya mwiza wo kurebera hamwe icyazamura ireme ry'uburezi. Niho turebera uruhare rw'umwana, uruhare rw'umubyeyi, uruhare rw'umwarimu ndetse n'ishuri muri rusange. Niyo mpamvu rero buri wese aba asabwe kuza ngo yumve, amenye kandi akurikirane imyigire y'umwana. Iyo rero bibaye guharirana, ireme ntabwo rigerwaho. Niyo mpamvu rero mushishikarizwa kwitabira inama y'ababyeyi, kuko ari ingirakamaro, kuko ibyigirwamo, ibivugirwamo aba ari ingenzi kandi bituma n'umwana abona ko yitaweho mu myigire ye. Ibaze ko umwana ashobora kurangiza imyaka 3 umubyeyi ataraza. Icyo gihe umwana abona ko n'ubundi kujyayo nta ni nko kumubwira ngo mvira aha ngaha. Ariko iyo umubyeyi yabishyizeho umutima, akajya yitabira inama, bifasha umwana kumva yitaweho, akumva ashyigikiwe, akiga neza cyane. Reka rero twitabire inama y'ababyeyi, kuko ni urubuga rwacu. Dutanga ibitekerezo byakubaka ikigo, tukabaza n'ibibazo twaba dufite, tukabisobanurirwa. Murakoze cyane. Tuvuga n'icyubaka u Rwanda, twishimye tukaririmba, hanyuma 350, 350.